Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo, ni Bosco ndagarutse, turi kuri The Book TV, turi mu kanya k'ikiganiro nk'ibiganiro dusanzwe dutanga byo kuduhumura amaso no kudusobanurira ibihe tugezemo. Mbere ko ninjira muri icyo kiganiro reka tubanze dusenge. Mana turagushimye, turaguhimbaje kuko uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza, uri Imana y'urukundo, uri Imana yera cyane, uri Imana yumva gusenga. Niwe waduhamagaye dushyira muri no umurimo ukomeye, umurimo w'igiciro. Turagusabye ngo uhagarare kuri twe ubwire ubwoko bwawe kandi weza akanwa kacu kavuga ibyawe mwami katanduye. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nkuko nababwiye ni Bosco, turi kuri The Book TV, turi mu kanya k'ikiganiro nkuko dusanzwe dutanga ibiganiro bimeze gutyo, ibiganiro byo kuduhumura amaso kugira ngo turebe ibihe tugezemo, tubashe gufata ingamba, dusobanukirwe ibihe tugezemo, tubashe gufata ingamba. Mbere yuko ntangira ikiganiro reka mane suhuza abantu bumva ururimi rw'ikinyarwanda bari mu Rwanda, abari Burundi, bari muri Tanzania, abari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abari muri Uganda, nasuhuje kandi abari muri Kenya, abari muri Mozambique, abari muri Zambia, abari muri Malawi. Ibihugu byinshi nabonye abantu benshi bari kunkurikira, ni benshi. Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo, abantu bari muri Afrika muri rusange, abantu bari Burayi, abantu bari muri Australia, bari muri Aziya, abantu bari muri Amerika, abari hano muri Canada aho dutuye ndabasuhuje. Muri aka kanya nje mu gahe gatoya ntari butinde, muri no minsi sinzi nsigaye mfite agahe gatoya kubera utuntu twinshi ndi kwirukamo, nshobora gutangira akazi vuba cyane. Ndagira ngo rero igihe ncunguza uburyo umwete mvuga ibyo ngomba kuvuga, igihe kizagera wenda nyimvuga buhoro buhoro kuko ntazaba mfite umwanya, ariko ndagira ngo muri no minsi mvuga ibyo ngomba kuvuga kandi ntago ntewe ubwoba n'ibikangisho bya Satani. Ndabizi yuko biriho kandi bica hirya no hino, hari n'ibyiyoberanya, ariko ndabimenya nkamenya icyo bisobanura, n'Imana ikansobanura icyo nakora. Muri no minsi rero Imana iracyari kumwe nanjye, iracyabana nanjye, iracyanyemera ko ntanga buno butumwa, kandi ntabwo ntanga ubutumwa bukomeye kurenza ubw'abandi, ntanga ubutumwa nk'ubwo nahawe. Hari abatanga ubukomeye kurenza ubwo ntanga, kandi Imana twebwe twese iraturinze kuko nta bundi buryo tugomba kuvuga ubutumwa hakiri kare, hakiri ku manywa. Mbere rero nuko ninjira mu kiganiro rero nagira ngo mbahe mbumvishe ijambo rya Macron. Ni Emmanuel Macron, ni perezida w'Ubufaransa ubu ngubu, akaba ari muri manda ya kabiri. Ubwo nagira ngo mbumvishe hanyuma tugereranye n'ibyo dutekereza n'ibyo twumva mu binyamakuru, hanyuma twumve icyo tugomba gukora. Si je devais vous livrer une conviction ce matin, c'est que cette crise durera. Cette guerre durera. Mais l'ensemble des crises qu'il y aura derrière auront des conséquences durables. Il nous faut donc nous y préparer avec beaucoup de détermination, avec aussi beaucoup de solidarité. De manière certaine, il y aura des conséquences. Des conséquences dans nos exportations, pour les grandes filières que vous représentez et pour lesquelles la Russie elle-même, mais plusieurs autres pays de la région qui sont d'ores et déjà impactés le seront plus encore. Ce ne sera pas sans conséquence sur l'augmentation des coûts de l'énergie, ce ne sera pas sans conséquence sur l'alimentation du bétail, son coût, peut-être même la capacité à fournir. Et donc nous sommes en train de bâtir, et le ministre le fera dans les prochaines heures avec vous, un plan de résilience, d'abord pour sécuriser pour nos filières. Ntabwo nagikomeza, ndashaka ko tugarukira kuri ngo nous sommes en train de bâtir un plan de résilience. Ni ukuvuga ngo turi kubaka gahunda yo guhangana n'iki kibazo ntikidukubite hasi. Aravuga ngo nagira ngo mbabwire, atangira nagira ngo mbabwire ko iki kibazo, iyi crise izaramba, izamara igihe kirekire. Iyi crise izaramba, iyi ntambara izaramba. Ntimutekereze yuko biri ababwira kuri televiziyo, ntabwo ndi guparafrazaho gatoya ari byo, ahubwo mumenye ko ibi bintu bizaramba, bizakomera cyane. Nagira ngo mbabwire yuko rero turi gutekereza kugira ngo twubake plan de résilience, uburyo bwo kuzihagararaho kugira ngo duhangane n'iki kibazo, kandi noneho twubake. Hari aho yakomeje aravuga ngo twubake ikintu kimeze nk'ingabo yo kudukingira. Nagira ngo mbabwire rero ngo aya ni amakuru ahabwa abantu bitwa les élites. Les élites navuga ngo iki, ni abantu
ni abantu bari imbere, bari abantu bakomeye, bari abantu bafite inganda, bari abanyemari bakomeye. Ntabwo ari amakuru aza kuri televiziyo ngo bayerekane, ni amakuru ahabwa abantu bakomeye. Mwebwe twebwe ba Nyarucari, twebwe bo hasi, ntabwo tuba tuzi igihugu kirwana n'ikindi, ntabwo tuba tuzi ikintu aho cyerekera. Ariko uyu mugabo amaze kubabwira kandi ari mu mwanya mwiza wo kubisobanukirwa ko iki kibazo kizaramba. Macron nagira ngo babwire ko ari wahoze wari uri mu masezerano cyangwa se mu mishyikirano na Putin, ariko byarananiye kugeza ubu ngubu. Kunanirana si ukundi, nuko buri wese ari gukina umukino agomba gukina kuko bazi ibyo bapanze. Ubushize narabasobanuye ko muri 39 gusa ariho batangiye berekanye ko bazatera Ukraine, ko intambara itaha y'isi yose izatangirira Ukraine. Intambara itaha izafata Uburayi. Iyo bavuze ngo intambara ifasha Uburayi, bivuga ngo iyo ntambara ishobora kuba y'isi yose izafata Ukraine. Hari undi mugabo nshaka kubereka, ariko ibyo avuga ndabivuga gutya gusa, ibyo yigeze kuvuga ndabivuga gutya gusa. Ni umugabo witwa General Moshe Dayan. General Moshe Dayani yari umugenerali. Mwitegereze neza, sinzi niba mureba iyi foto. Ni umugabo wari waramenetse ijisho, yari umugenerali waramenetse ijisho, yari yamenekeye ku rugamba ijisho ry'iburyo. Reka no gutinda ku by'ijisho ry'iburyo ntangira kubigarukamo. Ijisho ry'iburyo ryari ryaramenekeye ku rugamba, yari umugenerali ukomeye cyane. Yaravuze ati intambara itaha ubundi ntabwo ari tuzayirwana n'abo muri Palestina, intambara itaha tuzayirwana n'Uburusiya. Aba bantu nk'aba ngaba barinjiyemo baba bazi ibyo barimo ibyo ari byo. Uyu mugabo yashatse no kuba premier ministre ntiyaba we, yagize amahirwe make. Hari umuntu wamwanditseho igitabo ko ari c'était un héros de guerre mais un politicien maudit. Ngo ni intwari ku ntambara ariko akamunya politike wavumwe. Ntago yakunzwe cyane n'abaturage, ariko ngo bamugire premier ministre, ariko yarakunzwe nk'intwari. Bigeze no kumwandika ko ari umwarchitecte w'amahoro, kuko yabashije kuzana amahoro hagati ya Israeli na Egiputa. Byasaga ko asa neza nk'umuntu usa nkaho yaba nka Antikristo, ariko cyangwa se nk'umuntu wa nka Mesiya w'abayahudi icyo gihe, ariko byagarukiye aho ngaho. Reka ndagira ngo babwire ngo ntabwo nshaka kubabwira no mugabo kugira ngo babwire ibyo yavuze byose, ahubwo ndashaka kubabwira ngo nawe yavuze ko intambara itaha bazarwana, uretse turiya tuntu two gushotorana, ari two anavuga impamvu banadukora hano. Muri iri jambo yavuze aravuga ngo Israel must invent dangers, and to do this it must adapt the strategy of provocation and revenge. Ngo Israel igomba guhimba ibyago, ariko ibintu byo guhimba ibyago byaturutse ibintu byo kwiturikirizaho ibisasu, bakabeshya ko abantu bari bo baturikije ibisasu. Dore naho ngaho bituruka. Ngo Israel igomba guhimba ibyago, ngo kugira ngo ikore ibyo ngibyo bigomba kugira gute, bigomba gukadabuta strategy yo guprovoka kugira ngo ibashe kwihorera. Donc iprovoke yihorere. Nibyo ari kuvuga hano. Icyo si cyo ashaka kubwira, ariko nagira ngo mbiteranye n'aya magambo atari yavuze ejo bundi nabasomeye mu gitabo cyitwa Qui gouvernera le monde, Dome qui gouvernera le monde. Aravuga ngo le chaos va être polycentrique. Nuvuga ngo donc akavuyo kagiye gutera, nongere mbisubiremo uko nabisubiyemo ubushize, kagiye gutera ako Antikristo azakazimya igihe gito kakongera kagaturumbuka. Akavuyo kagiye gutera kazaba ari kazaturumbukira ku isi hose ahantu henshi bitewe n'ikibazo gihari. Nk'ubu ngubu abayisirayeli bari kugenda bashotora abayahudi nk'uko abayisilamu nk'uko nababwiye, basanga mu mizigiti yabo bakajya kubakubitiramo, abandi bakabasohora bakajya kubafunga. Utwo tuvuyo tugiye gutera tuzagenda duturikira ahantu hose, buri hantu barebye ikibazo gihari, kugira ngo ibe chaos polycentrique, ibe somarisation d'imbalance. Ntabwo ushaka gusubiramo ibi bintu, ariko nagira ngo mbabwire ngo tugerageje guteranya puzzle duhereye ku ijambo rya Macron, iki kibazo kizatinda, iyi ntambara izatinda. Macron ejo bundi aherutse no guhamagaza, aherutse no kuvuga ko ashaka ko Uburayi bugira ingabo zabwo kugira ngo zibashe kwikingira iki kibazo kigiye kuza.
kongereho n'ijambo rya Diane Moshe wari generali warwanye iriya ntambara y'iminsi 6 la guerre de 6 jours yabohoye Yerusalemu, akaba yari intwari ku rugamba nk'uko bavuga, akavuga ati igihe gitaha intambara itaha twebwe tuzayirwana n'Uburusiya. Nagira ngo mbabwire yuko iyi ntambara yatangiriye hariya muri Ukraine izarangirira muri Isirayeli, izatuzaho gatoya. Antikristo babwerekane nk'umuntu uzanye igisubizo do shock cyo bita cyo atari yise ngo ni therapie de choc, nk'umuntu uzanye igisubizo gitwamisha ibyo bibazo byose mu gihe gitoya, ariko bizongera biturike. Paulo yarabyanditse ngo igihe bazava ngo na amahoro ngo nibwo ngo kurimbuka ngo kuzabatungura. Ntago nirirwa njya muri iryo jambo yaryanditse, ariko murabyibuka ko yabyanditse. Reka nambasome muri Yoweri uko bizagenda. Yoweri ibice 2 kugira ngo ntaza gutinda. Yoweri ibice 2 kugira ngo ntaza gutinda. Ibice 2 umurongo wa mbere kugeza kwa 12. Reka mbasomere. Abango ni muvugirize impanda Siyoni, muvugirize induru ku musozi wanjye wera, abatuye mu gihugu bose bahinde umushyitsi, kuko umunsi w'Uwiteka ugeze hafi, umunsi w'umwijima w'icuraburindi, umunsi w'ibicu bya rukokoma n'ibihu. Uko umuseke utambikira mu mpinga z'imisozi, ni ku bwoko bukomeye kandi bufite imbaraga bwadutse. Ubu bwoko ntabwo ari Abisirayeli. Ubwoko bukomeye kandi bufite imbaraga bwadutse ntabwo ari Abisirayeli bari kuvuga hano. Nta bwigeze kuboneka bumeze nkabwo, kandi hanyuma yabwo nta buzaboneka, ndetse no kugeza mu bihe byinshi bizakurikiraho. Umuriro urakongora imbere yabwo, kandi nyuma yabwo ibirimi by'umuriro biragurumana. Imbere yabwo igihugu kimeze nka ya ngobyi ya Edeni. Inyuma yabwo amatongo masa nta cyarokoye. Ubarebye abona basa n'amafarashi, kandi birukanka nk'abagendera ku mafarashi. Gusimbuka kwabo kumeze nko guhurura kw'amagare y'intambara ari mu mpinga z'imisozi, nko kugurumana kw'ibirimi by'umuriro bikongora bishakashaka, nk'ubwoko bukomeye iyo bugabwe mu ntambara. Imbere yabo abantu bamarwa n'ubwoba, mu maso habo bose barasuhererwa, bihuta nk'intwari, burira inkike nk'abarwanyi. Umuntu wese aromborereza imbere ye, ntabwo bica gahunda, kandi ntawuca ku wundi. Umunsi wose umuntu wese aromboreza mu nzira ye, batwaranira mu macumu, kandi ntawuteshuka inzira. Basimbukira umudugudu, bakiruka ku nkike z'amabuye, bakurira amazu, bakamena amadirishya nk'abanyazi. Imbere yabo isi iratigita, ijuru rigahinda, izuba rikazima, n'ukwezi kukijima, kandi n'inyenyeri zikareka kumurika. Uwiteka arangurura ijwi imbere y'ingabo ze, urugerero rwe ni runini cyane. Uwo usohoza ijambo rye arakomeye, kandi umunsi w'Uwiteka ni mukuru uteye ubwoba cyane. Ninde ubasha kuwihanganira? Nahoze mbabwira ko nzabasomera igitabo cyitwa The Prophesied Prince of Russia. Ntago narakirangije, ariko ntago nakora resume neza ngo nzayitange. Ariko igitangaje umwanditsi wacyanditse nawe avuga yuko abantu bonyine Imana yita ingabo ze mu bihe bya nyuma ni abangaba banditswe muri Yoweri, kandi mutekereze ko ari Abisirayeli. Ubushize nababwiye yuko Imana ifitiye inkoni zayo 3. Inkoni zayo 3 izahondesha isi y'umwijima, isi y'ibizira, ikazikubitisha isi, yarangiza nazo ikazivuna ikajugunya mu muriro. Imwe muri izo nkoni ni iyi ngiyi, igizwe n'izi ngabo zikomeye cyane, ngo zigendera kuri gahunda, kandi ngo zisa imbere yazo haba ari nka Edeni, inyuma hakaba umuriro ukongora.
nagira ngo mbabwire ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo mu gihe mu bwami ku gihe cy'ubwami bwa Mesiya ngo amacumu tuzacuramo impabuzo. Iyo bita impabuzo nibyo ni twa duti bakoresha bakonora bakonora urutoki cyangwa se bakadukoresha baca imizabibu. Amacumu tuzacuramo impabuzo birasobanura ngo nta ntwaro nimwe y'intambara yo gukomeretsa yo kwica izabiriho ku ngoma ya Mesiya. Haleluya. Ni ukuvuga ngo izi ntwaro zose abantu bari kurundanya, izi ntwaro zose bakoze, hari iziteye ubwoba zitaraturika, zizaturika ibibe icuraburindi rikomeye cyane. Bazazirasa zose bazimare kandi zirangiza abantu benshi, bibe icuraburindi rikomeye cyane. Nibwo wa mugabo minisitiri w'Ubwongereza yigeze kuvuga ngo dusigaje isaha imwe kugira ngo twinjize isi mu gicuku gikomeye cyane. Ndibuka hari ikiganiro nigeze kubikoraho, ikiganiro nasobanuye la couverture yantuze ya la couverture ya The Economist, nkayivuga ibintu byinshi cyane. Wenda icyo kiganiro ndibuze kukigarura muri link hasi, muzakiumve mwumve icyo bishatse icyo iriya couverture yashaka kuvuga. Twinjiye mu bihe bikomeye cyane, hari undi mugabo nshaka kubereka kugira ngo ntaza gutinda cyangwa namuberetse. N'uyu mugabo yitwa Diane Moshe ni umujenerali, sinzi niba mumureba ahangaha, wenda muramureba cyangwa reka ngize gutya. Ni umujenerali wayoboye urugamba rw'intambara y'iminsi 6 mu gihe babohozaga Yerusalemu. La guerre de ce jour, n'uyu mujenerali wari uyiyoboye yavanye igikundiro aho ngaho, ariko ntabwo yigeze abona igikundiro cyo kwa premier ministre. Bamugize architect, yagizwe architect wo kugarura amahoro, kuko ari we wazanye amahoro hagati ya Israel na Egypte, ariko ntigeze aba premier ministre. Ahari wenda biratewe nuko batamukunze kubera ijisho rye ryari rimenetse, ntabwo bavuga atari we muntu wajya kuba representa. Ariko icyo nshaka kubabwira ni iki? Icyo nshaka kubabwira nawe ni amagambo yivugira avuga ngo intambara itaha ikomeye tuzayirwana n'Uburusiya. Intambara ikomeye tuzarwana n'Uburusiya. Nagira ngo mbabwiye ngo iyi situation turimo izagenda igarukire ku kwimika Antikristo, yongere iturike, izagarukire Yesu, izongere ihagarike no kugaruka kwa Yesu Kristo. Iyi ntambara mubona yatangiye mu Burusiya izagenda irangire muri Isirayeli. Ariko nk'uko atari yabivuze, ntabwo ari uko abantu bose bazajya kurwana ku rugamba rwo muri Isirayeli, ahubwo bazakora ku buryo barwanisha abantu en groupe, mu magroupe manini, pa amagroupe. Baravuga ngo le chaos sera polycentrique, nkuko nabifuza ubushize, nkuko nabibasomeye ubushize mu gitabo cyitwa Dome qui gouvernera le monde, ejo ninde uzayobora isi. Yaravuga ngo aka kavuyo kazaturikira ahantu henshi cyane, kandi bazajya bagenda bareba buri kibazo, buri gihugu uko kimeze, buri karere uko kameze, ahantu gafite faiblesse, ahantu gashobora guturikiramo intambara, bayitereza aho ngaho abantu bashwanyuke barwani. Izaba ari chaos polycentrique. Muri Israel naho mwumvise ko batangiye kuvuga ngo batangiye kurwana kujya gushotora abayisilamu, babasanga mu misigiti, babakubitiramo, abandi bakabasora bakajya kubafunga. Aka ni kwa bwa bushotoranyi Satani ateza bari abantu kugira ngo bateze akavuyo, bateze intambara, kuko niyo tactique yabo. Reka mbasomere ijambo ry'uyu mugabo Moshe, uyu General Moshe wayoboye urugamba, nkuko nababwiye. General Moshe wayoboye urugamba rwo kubohoza Yerusalemu, urugamba bise urugamba rw'iminsi 6, la guerre de ce jour, intambara y'iminsi 6. Yaravuze ngo Israel must invent dangers, and to do this it must adopt strategy of provocation and revenge. Israel must invent dangers, and to do this it must adopt the strategy of provocation and revenge. Ngo Israeli igomba guhimba ibyago
kugira ngo ikore ihimba ibyago cyangwa se dangers ni ikira ibyago, kugira ngo ibikore nuko igira strategy ya provocation, noneho yo ikajya kugira gute, ikajya kwihorera, igaprovoka abiprovose bagira umujinya bakabisukaho nabo bakajya kwihorera. Niyo strategy bari gukoresha, nayo strategy izakora ahantu henshi cyane, ni nayo strategy izakora ahantu henshi cyane. Ibihugu byinshi bisanzwe biba muri gahunda yo guprovoka ibindi bihugu bizongera bikoreshwe muri bihe bya nyuma. Nyongere mbisubiremo, ibihugu byinshi bisanzwe biba muri gahunda yo gushotora ibindi bihugu. Hari ibihugu byashyiriweho gushotorana gusa kugira ngo biteze intambara. Ibihugu byinshi bisanzwe biba muri gahunda yo gushotora ibindi bihugu bizongera bikoreshwe kugira ngo biteze intambara. Ibyo mvuze mwabyumvise. Nagira ngo rero mbabwire ngo tugeze mu bihe bya nyuma, tugeze mu bihe bya nyuma, tugeze mu bihe bya nyuma. Nibe tugomba kwitegura. Aba bari kuvuga ngo tugiye gukora plan de resilience. Nawe mu rugo rwawe cyangwa se mu mutima wawe tangira gukora plan de resilience. Cyo bita plan de resilience ni iki? Plan de resilience ni uburyo kwa kundi umuntu avuga ati cyago kigiye kuza, we n'inzara igiye kuza, iriya nzara nzayicamo gute? Ngomba kubika ibiryo, ngomba kubika ibintu bibikika, ngomba kubika amazi se, iyo ni plan de resilience yo guca mu nzara nimba uzi ko hari inzara igiye kuza. Plan de resilience guca mu burwayi, nimba ari uzi ko hari uburwayi bugiye kuza, ugomba kumenya kuba ufite imiti hafi, ugomba kwita kureba ibintu bijyanye n'isuku nimba bizaba bimeze neza. Plan de resilience y'ibibazo tugiye gucamo, nawe wicare hasi uyitekereze. Ntabwo ari ibintu bizoroha. Abantu twabahoze barira bavuga bati ibiciro byazamutse. Umuntu wandiriye avuga ati igiciro isukari yavuye ku 1200, ubwo ni kuva mu Rwanda igera kuri 2200 kandi mu byumweru 2 gusa. Izazamuka irenga aho ngaho, izazamuka irenga aho ngaho. Ibi n'ibindi byinshi bizazamuka. Mu minsi yashize nagiye kuri status zanjye mvuga yuko aya mazu y'abantu bari bagura ari individuelle, abantu bagura ari individuelle, abantu bakajya kuyaturamo na famille. Inzu ziri ukwazo, inzu ziza cyane, abantu bagura amafamiye yabo yatangiye kuzamuka, yazamutse 36%. Ejo bundi navuganye n'umuntu ukora muri bank, ndamusobanura ntise ko bambwiye koko ngo inzu zazamutseho 36% nibyo. Aravuga ati ahubwo barakubeshye. Barambeshye se ni bikeya, atungo ahubwo biri muri 50%. Ni ukuvuga ngo inzu yaguraga 300 isigaye igura 450. Kandi bakabeshya abantu ngo nuko ngo mu gihe cya covid bakabyandika mu binyamakuru abantu bakamira bunguri ngo mu gihe cya covid ngo abantu bashatse kugura amazu ari benshi cyane. Bakabivuga gutyo, bakabibwira abantu badafite umwanya wo gutekereza, batazi icyo bita la loi de l'offre et de la demande. Ubundi la loi de l'offre et de la demande ivuga iki? La loi de l'offre et de la demande iravuga ngo iyo ikintu cyabaye cyinshi ku isoko, igiciro cyacyo kiragabanuka. Iyo ikintu cyabaye gike ku isoko, igiciro cyacyo kiriyongera. Ni ukubera iki se amazu ibiciro byayo byiyongereye? Harya ngo nuko abayashakaga babaye benshi batese ko abantu babuze akazi, batakaje akazi ari benshi cyane. Mu kwezi kumwe hari igihe kuri chômage ya Canada hinjiyeho miliyoni zirenga 3 z'abantu babuze akazi. Ama entreprise agahomba ari menshi. Ninde wagize igitekerezo cyo kujya kugura inzu kandi abona nta assurance? N'ufite akazi abona ko gashobora no guhagarara. Nukuvuga ngo babeshyaga abantu babwira ngo ni kubera ko ngo abantu bayashaka ari benshi. Oya, ahubwo ntago bashaka ko abantu bagura amazu, kuko bazi situation bagiye kwinjira n'ubundi bazayabambura. Ntago nsubira muri bya bintu bya prediction de Davos, ariko icyo ushaka kubabwira ni iki? Icyo ushaka kubabwira nuko iki kibazo kizatinda, iyi ntambara izatinda, izahagarara gatoya yimika Antikristo, hanyuma yongera iturike. Izaba imeze nk'ibibyimba. Murabona ibibyimba umuntu akanda gigasa nk'igihene cyajya guturika kigaturikira nk'ahantu hatatu, yongera iturike ku buryo batazabasha kuyimetiriza. Yesu Kristo wenyine nagaruka niwe uzahagarika iyi ntambara.
Yesu Kristo wenyine nagaruka niwe uzahagarika iyi ntambara. Twinjire mu gihe cyo kwitegura iminsi 75. Ndashira ngo mbasomere iby'iminsi 75 kugira ngo ndangize. Iminsi 75 izakurikira kurangira kw'intambara zose ku isi, kugira ngo twinjire mu bwami bw'imyaka 1000. Iminsi 75 izakurikira kurangira kw'intambara zose ku isi, kugira ngo twinjire mu bwami bw'imyaka 1000. Iyo minsi 75 reka nyibasomere muri Daniel ibice 12. Daniel ibice 12 umurongo wa 11. Haleluya, haleluya. Nagira ngo mbabwire ko ku ngoma ya Mesiya nongere mbisubiremo, nta ntwaro nimwe habe n'icumu n'amacumu tuzacuramo impabuzo. Izi ntwaro zose bari gukora, bari kurundanya, bari kwerekana, bari kudefira mu mihanda bazerekana, izitararashwe zose bazazirasa. Bazazirasa kuri la munsi w'igicuku. Munsi w'igicuku bari kwemera gutegurira isi. Reka mbasomere muri Daniel ibice 12 umurongo wa 11. Haravuga ngo uhereye igihe igitambo gihoraho kizakurirwaho bagashyiraho ikizira cy'umurimbuzi, hazaca iminsi 1290. Hanyuma hahirwa uzategereza, umurongo wa 12, hahirwa uzategereza akageza ku minsi 1335. Hari imibare ibiri, hari imibare 3 izwi yo muri Bibiliya isobanura ibya kiriya gice cya nyuma, irasaha ya nyuma Satani azayobora isi. Isaha Satani azayobora isi. Hari imibare 3 iyiranga. Hari umubare witwa amezi 1000, amezi 42. Hari undi mubare uvuga ngo ibihe n'igihe n'igice cy'igihe. Hari undi mubare uvuga ngo iminsi 1260. Dore ko iyo minsi 1260 ni imyaka 3 n'igice. Ira myaka 3 n'igice ya nyuma ikizira cy'umurimbuzi, ibitambo bihoraho bizaba byamaze gukurwaho, kuko mu myaka 3 n'igice ya mbere Abayisirayeli bazaba barubakira urusengero, bari gutamba ibitambo bameze neza nta kibazo. Imyaka 3 n'igice ya kabiri nitangira, Antikristo avuga ati nkuyeho ibitambo, ubu nige Mana rye mugomba kujya musenga, ashyireho mbese ikizira cy'umurimbuzi gihagarare ahera. Abisirayeli bahita bamenya ko atari we Mesiya wabo, batangiye kumurwanya, nabo barwanye abamerere nabi cyane, kabakarengane gakomeye ku Bisirayeli. Ariko Daniel aravuze ngo uhereye igihe ikizira cy'umurimbuzi kizahagarara, igitambo kizakurwaho n'ikizira cy'umurimbuzi kigagarara ahera, hazashira iminsi 1290. Hari iminsi 30 yongeye ku 1260. Iyo minsi 30 niyo igitambo iyo kizira cy'umurimbuzi kizamara mu rusengero kitarakurwaho. Yesu namara kugaruka ageze ahagaritse intambara, ahagaritse akarengane ku mugaragaro, ahagaritse grande tribulation ku mugaragaro, hazashira iminsi 30 nta winjira mu rusengero rw'i Yerusalemu, kuko hazaba hakirimo ikizira cy'umurimbuzi. Harabavuga batese icyo kizira cy'umurimbuzi ni iki? Bari igishushanyo gisengwa gihagaze bashyize mu rusengero rw'i Yerusalemu. Ntabwo ari uko Antikristo azajya ahora ngo ahagarare, igishushanyo cye kizahagarara mu bazagishyira mu rusengero rw'i Yerusalemu, ategeka abantu kuza kugipfukamira. Ariko noneho bakongera akavuga ngo Daniel akavuga ngo hahirwa umuntu uzihangana akageza ku munsi w'1335. Hahirwa umuntu uzihangana akageza ku munsi w'1335. Uyiteranyije iyo minsi 1335 uko iyo minsi 1260 urabona iminsi 75. Iyo minsi 75 rero iminsi yo gutegura kwinjira mu bwami bwa Kristo hazaba hakorwa iki? Icyo ngiye kubarondorera, ntabwo uyu munsi ndi bubyinjiremo kugira ngo ntaza gutinda, kuko tuzagenda tubisobanura. Icya mbere kizakorwa nuko nyuma y'iminsi 30 hazakurwaho ikizira cy'umurimbuzi, nkuko twabisomye muri Daniel ibice 12 umurongo wa 11. Nyuma y'iminsi 30 hazakurwaho ikizira cy'umurimbuzi. Antikristo n'umuhanuzi w'inyoma bazatabwa ari bazima mu nyanja ya kumuriro n'amazuku.
Satani azabohwa. Icyo ni icya gatatu kizakorwa. Urubanza rw'abanyamahanga ruzakorwa. Hari abantu batekereza bati bizagenda gute kugira ngo urubanza rw'abanyamahanga ruzakorwe, tuzabireba. Abanyamahanga bazateranira imbere abazaba barokotse, kuko burya nta kaga kabaho, nta ntambara n'imwe, nta kaga kabaho katagira abasiriviva, nta kaga kabaho katagira abakarokoka. Bashobora kurokoka ari bakeya, bashobora kurokoka ari benshi. Hazaba bararokotse badafite ikimenyetso cya Antikristo mu gahanga. Hazaba hari abarokotse bafite icyo kimenyetso mu gahanga. Abo bose bazaterana imbere ya Kristo, y'intebe y'imanza ya Kristo, bacirwe urubanza, gucirwa urubanza rw'abanyamahanga, urubanza rw'abanyamahanga, urubanza rw'abanyamahanga. Icya gatanu, ukuzuka kw'abera mu isezerano rya kera. Hari abantu bibaza batese ko hari ijambo ry'Imana rivuga ngo abapfuye bakizera nibo bazabanza kuzuka. Abantu bazabanza kuzuka ni abapfuye bakizera, barizeye Kristo. Abantu abera mu isezerano rishya, abo mu itorero nibo bazabanza kuzuka, nibo bazazamukana n'abera b'itorero bazaba bakiriho. Haleluya. Ariko abera mu isezerano rya kera ntago bazazuka, ntago bazaba ari mu muganura wa mbere. Twabasobanurira iby'umuganura, ntago bazaba ari muri wa muganura wa mbere. Umuganura wa mbere uzaba urimo abera mu isezerano rishya, abo mu itorero, mu gihe cy'itorero n'itorero. Abera mu isezerano rya kera rero bazazuka nabo. Icyo gihe bazazuka ntabwo ari babandi bazazukira gukorwa n'isoni, ahubwo ni abazazuka kugira ngo binjirane natwe mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Kuko bazazukira gukorwa n'isoni bazazuka nyuma y'imyaka 1000. Ibyo tuzabigeraho nitwiga iby'imizuko. Hazaba nanone kandi abera bo mu karengane. Hari abantu bazagenda bapfa ari abera bo mu karengane, abazarenganywa, abazabapfa bazize indwara, abazapfa baciwe ibihanga bo mu karengane, nabo bazazuka kugira ngo twinjirane nabo mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Ikindi cya kabiri ni ugusubizwa mu buryo kw'ijuru n'isi. Hari ibintu byinshi bizakorwa mu gusubiza mu buryo kw'ijuru n'isi, ariko ntago mbyinjiramo. Tuzinjira mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000, bwami buzadushyikiriza ubwiteka ryose, ibintu byose byasubiye mu buryo, ibintu byose bitandukaniye n'ijuru rishya n'isi nshya. Ariko ijuru rishya n'isi nshya bya bindi tujya twiga mu ijambo ry'Imana ngo ijuru rishya n'isi nshya bizamanuka mu ijuru ngo rikizinga nk'igipapuro, ngo hanyuma ngo n'isi kavanwaho ngo hakabiza ijuru rishya n'isi nshya. Ibyo biratandukanye. Ibi ni ugusubizwa mu buryo kw'ijuru n'isi. Nubango ibyago bizaba byarahagize akavuyo, ibintu byose byarabaye akavuyo, intambara ahantu imaze kubera, ira ntambara izaba ikomeye, y'intwaro za kirimbuzi zikomeye, n'intwaro z'ubumara, ibintu byose bizaba bitakiri mu buryo. Hazaba gusubizwa mu buryo kw'isi n'ijuru. Ibyo bintu tuzagenda tubisobanura. Hari akantu ngiye kubabwira kanyuma gakomeye cyane. Gasomwa muri Yesaya ibice 14 umurongo wa 20 ngo ntuzahambanwa n'abandi bami, kuko watsembye igihugu cyawe ukica abantu bawe, urubyaro rw'inkozi z'ibi ntiruzibukwa ukundi. Ni Yesaya ibice 14 umurongo wa 20. Hano Yesaya ari guhanurira Antikristo, avuga ngo ntabwo uzaba umwami, uzayitegeka imyaka 7 cyangwa uzategeka isaha imwe nkuko biri bivuga, ariko nupfa ntabwo uzahambanwa n'abandi bami. Ijambo ry'Imana ibintu bikomeye cyane. Nimba hari icyaha Imana yanga urunuka ku mwami, no kurimbuza ubwoko bwe. Niko bivuga ngo ntuzahambanwa n'abandi bami, kuko watsembye igihugu cyawe ukica abantu bawe, urubyaro rw'inkozi z'ibi ntiruzibukwa ukundi. Reka ndangiriza aho ngaho. Kugira ngo mbabwire ngo tugiye kwinjira mu bihe bikomeye cyane. Baramvuga ngo abantu mwitegure mu buryo bw'ubugingo, mu buryo bw'umubiri mwitegure, kuko tugiye kwinjira mu bihe bikomeye cyane. Kandi ntabwo bizasubira inyuma, Abantu benshi bagiye bavuga, abavuze ku bya covid bagiye bavuga bati nta kintu kizongera kuba cyiza kizabaho. Wa wundi witwa Crosshaw yaravuze ngo tugiye kwinjira mu isi ibishye cyane, yavuze mu buryo bw'icyongereza, avuga ngo tugiye kwinjira mu isi ibishye cyane.
ntabwo isi izongera kuryoha. Abantu mutekereza yuko ibyo mukora mwinezeza, ibyo mukora mushakashaka ibyo kubanezeza hari icyo bizageraho, wapi. buri muntu atangire gutekereza uburyo agiye gusohoka muri isi, azahangana n'iyi situation mu buryo bw'ubugingo n'uburyo bw'umubiri. Ndi kuvuga nihuta, mu buryo bw'ubugingo n'uburyo bw'umubiri. Buri muntu akore plan de résilience. Plan de résilience nk'uko uriya mugabo yabivuze, plan de résilience ni uburyo bwo guhangana kugira ngo ikibazo kitazagutura hasi, two kuzatungurwa n'ibigiye kuba. Ntabwo reka mbasomere mu murongo wo mu Baheburayo, igice cya 10 ibice 12 umurongo wa mbere niwo murongo utwigisha uburyo tugomba guhangana n'iki kibazo, uburyo tugomba guhangana n'iki kibazo. Haravuga ngo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana batyo twiyambure ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba, dusiganirwe aho dutegeka twihanganye, dutumbire Yesu wenyine ari we banze ryo kwizera kandi ari wo gusohoza rwose, yihanganiye umusaraba no kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere, ntiyita no kwisoni zawo, yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Imana ishimwe cyane. Twongere tusome ni 20. Nuko ubwo mu Baheburayo ibice 12 umurongo wa mbere kugeza ku wa kabiri aravuga ngo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana batyo twiyambura ibituremerera byose n'icyaha cyose kibasha kutwizingiraho vuba, dusiganirwe aho dutegekwa twihanganye, dutumbire Yesu wenyine ari we banze ryo kwizera kandi ari we ugusohoza rwose, yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere, ntiyita ku isoni zawo, ntiyicara iburyo bw'intebe y'Imana. Imana ishimwe cyane. Ntabwo ari igihe cyo kwiguza imitungo. Ndabizi ko abantu bavuga bati ntacyo bitubwiye, wowe turakumva ejo uzaba uri kurira kubera yuko wanze guteganya. Oya, ntago nzaba ndi kurira, nta n'uwo nabujije gukora, nanjye ndakora, nanjye ngiye gukora, nawe nabujije gukora, ariko nagira ngo ikintu cyose kibasha kukwizingiraho vuba ukiyambure. Ikintu cyose kibasha kukwizingiraho vuba ukiyambure. Yaba ari amadeni, yaba ari abapartikiriye, yaba ari aya banke, ikintu cyose kibasha kukwizingiraho vuba ukiyambure. Kuko tugiye kwinjira muri situation ikomeye cyane ishobora kuzatuma abantu benshi cyane bagurisha ubugingo bwabo. Nongere mbisubiremo nko nabivuze ubushize, bagurisha ubugingo bwabo kugira ngo bagume muri comfort iri apparent, comfort igaragara inyuma, kandi turi mu bibazo bikomeye. Mwibuke ko Satani asigaje isaha imwe yo kuyobora isi. Satani asigaje isaha imwe yo kuyobora isi. Uburyo azayobora isi ntabwo ari daro comfort. Ibyo bakumiruata, ibyo wareba ukabona birashashagirana, ugomba kubyigwizaho, wirinde cyane. Ahubwo utangire gukora icyo bita plan de résilience. Nkuko Macron yavuze, ukore plan de résilience kuko iki kibazo kizatinda, kandi ntabwo kizatinda ngo kirangirire hafi, kizarangirira i Yerusalemu, kizarangira mu Bisirayeli. Nkuko Moshe yabivuze, General Diane Moshe wawe ufite ijisho rimwe yarabivuze amaze gutsindira urugamba rw'imyaka mu minsi 6 muri 67. Yaravuze ngo intambara itaha tuzayirwana mu Burusiya bwarashe isasu rya mbere muri Ukraine, buzarashe isasu rya nyuma muri Isirayeli. Hazaho gutuzaho gatoya, hagiye kuzaho gutuzaho gatoya. Antikristo bamwimike mu mahoro, bavuga ko ari uzanye amahoro. Donc ibintu bizagenda bizamuka bituragurikire hirya no hino, icyo bita chaos polycentrique, bituragurikire hirya no hino, ibibazo bivuka, intambara zivuke, amakuba hirya no hino. Antikristo aze yima ingoma, namara kwima ingoma ahagarika ibyo bintu byose. Abantu bavuga ko ari umwami w'amahoro, nyuma ngo kutungurwa kuzabaho, abantu bazatungurwa n'intambara n'amakuba, hanyuma wongere binjire mu byago bikomeye bizarangira Yesu Kristo aje kwima ingoma y'imyaka 1000. Kandi nongere mbasubiriremo, nta ntwaro nimwe, haba icumu, haba iki, ibi byose intwaro ngo amacumu tuzacunamo impabuzo, nta ntwaro nimwe izinjira mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Ni ukuvuga ngo imbunda zose, amasasu yose barundanyije, amagaze yose barundanyije, ibintu byose bazabituritsa.
ndibuka ko nigeze kubasobanurira ikintu bita doomsday clock. Doomsday clock ni c'est l'heure de l'horloge de l'apocalypse, isaha y'ibyahishuwe. Narayibasobanuriye, icyo kiganiro ndibuze kugishyira hasi. Ntabwo nashaka ko ikiganiro gitinda kuko dufite izindi gahunda nyinshi ngiye kwirukamo, ariko nagira ngo mbabwire ngo ibyo mubona mumenye ko bizagenda gutya. Igigomba gukorwa no gukora icyo bita plan de résilience. Gukora plan de résilience ni iki? Ijambo ry'Imana rimaze kubitubwira mu Bahebura ibice 2 umurongo wa 1 n'uwa 2 ngo mwiyambura ikintu cyose kibasha kutwizingiraho vuba. Mwiyambura ikintu cyose kibasha kutwizingiraho vuba ni icyaha. Hanyuma dutumire Yesu Kristo wenyine niwe wabanje cyo kwizera kandi uzagusohoza. Reka dusenge. Mana turagushimye, turaguhimbaje, niwe ugira neza, niwe wumva ibyo usabwa. Muri aka kanya ndagusabye ngo ubane nanjye, ubane natwe, ubane n'abumvisha ijambo ryawe. Mwami, ni ibihe bikomeye, turi mu bihe bikomeye. Biragaragara yuko nk'umwana w'umuntu tutabona ko dusohoka muri iyi situation, ariko turagusabye rwose ngo uze utubere ingabo idukingira. Ureke tugutumire wenyine kuko ari we banze ryo kwizera kandi wo gusohoza. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.